ndabahaye mwiriwe mwese nchuti banywanyi bacu mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure TV. Iyakure TV ni imbonesha kure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha makuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini maze tukabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi kwigenekerezo rya 2022 ukwezi kw'icumi umwaka w'ibihumbi bibiri na 2022 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu byakomeye, M23 irimo gucana umuriro ku gisirikare cya Kongo FARDC, ndetse ubungubu uduce tumwe na tumwe two muri teritwari ya Rucuru M23 irimo kumisha urufaya rw'amabombe ku basirikare ba leta. Amakuru akavuga ko hari uduce tumwe na tumwe M23 irimo kwirukankanamo abasirikare ba FARDC bakaba barimo guhunga. Mu gihe rero urugamba rukomeye M23 ikaba irimo gukinagiza FARDC, abategetse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nabo ubwoba ni bwose. Umuyobozi wa teritwari ya Nyiragongo Colonel Patrick Iduma yasabye abaturage be kwicungira umutekano ndetse bagashyiraho za bariyeri zo kugenzura neza niba abarwanyi ba M23 batarimo kwinjira muri iyi teritwari ya Nyiragongo. Amakuru arimo kudushikira aremeza ko Colonel Patrick Iduma urongoye teritwari ya Nyiragongo ubungubu ubwoba bwa mwishe, ndetse akaba yamaze kumenya amakuru ko hari bamwe mu nasi za M23 barimo kwinjira muri Nyiragongo, ndetse ngo aba barwanyi ba M23 bakaba barimo kujya mu gace ka Nyiragongo kugira ngo baharure amagira yo kwinjira mu mujyi wa Goma maze nawo bawucakire. Amakuru rero atangazwa n'igisirikare cya Kongo aremeza ko Colonel Patrick Iduma afite inchingano zo gutangira abasirikare ba M23 nibinjira muri teritwari ya Nyiragongo, ariko uyu mukoloneli nawe ubwoba bukaba bwamwishe akaba yasabye abanyagihugu gushyiraho za bariyeri gucunga umutekano ndetse no gukora amarondo ngo bakitambika abarwanyi ba M23 bakababuza kwinjira muri iyi teritwari ya Nyiragongo ndetse no kugaba ibitero mu mujyi wa Goma. Abanyagihugu rero bakimara kumva ubusabe bwa Colonel Patrick Iduma batangiye kumwifatira ku gahanga, abandi batangira kumutyoza bakavuga ko FARDC yananiwe gucunga umutekano w'igihugu, bakavuga ko FARDC yananiwe guhangana na M23, none ngo abajenerali n'abakoloneli batangiye gusaba abaturage kujya ku rugamba bagahangana na M23. Abanyagihugu bo muri teritwari ya Nyiragongo rero baravuga ko ibirimo kubera mu burasirazuba bwa Kongo ari akamaramaza, ngo ntabwo byumvikana ukuntu Colonel Patrick Iduma asaba abanyagihugu kujya ku mirongo y'urugamba ngo bagahangana na M23. Ibingibi ngo birerekana neza ukungene FARDC yananiwe gucungera umutekano w'igihugu. Umuyobozi wa teritwari ya Nyiragongo rero yasabye abanyagihugu kwicungira umutekano ubwo yabakoreshaga inama ku igenekerezo rya 2022 uku kwezi, akabasobanurira ko ibintu byayangaye ko FARDC irimo guhangana na M23, ndetse ko bafite amakuru ko M23 yamaze no kwinjira muri teritwari ya Nyiragongo, maze agasaba abanyagihugu guhaguruka bagafata inkoho ndetse ngo bakiyunga kuri FARDC bakarwanya M23. Colonel Iduma yavuze ko abaturage bakwiye gufasha ingabo za leta, ndetse ngo abaturage bagifite imbaraga bakwiye kwinjira mu gisirikare bagahangana na M23, kubera ko ngo abasirikare ba leta barimo kugenda baba bake abandi bagapfira ku rugamba. Mu majambo yiwe Colonel Patrick Iduma yagize ati: "Banyagihugu ba Kongo, baturage ba Nyiragongo, mukwiye kuba maso mwese mugacungera umutekano. Ubu ngubu twugarijwe n'inyeshyamba, abanzi bacu ba M23 bari ku muvuduko uhambaye berekeza mu bice bitandukanye, ndetse amakuru dufite nuko bamaze gusatira n'igice cyacu cya Nyiragongo. Nimube maso, abafite imbaraga nimuhaguruke mufate intwaro mufatikanye na FARDC murwanye umwanzi. Mu gihe umuturage wese abonye umuntu mushyashya muri aka gace atuyemo, akwiye guhita abimenyesha inzego z'umutekano maze tukarwana nabo banzi b'igihugu."
Mu majambo yiwe Colonel Patrick Iduma humvikanamo ubwoba bwo gutinya cyane M23 ndetse Colonel Patrick Iduma akavuga ko M23 ubu ngubu irimo guca ibintu muri territoire ya Rucuru ndetse ngo rusibi yaho ruzanyura no mu gace ka Nyiragongo M23 yaba igiye kuhagera ahangaha rero niho Colonel Patrick Iduma ahera akabwira abanyagihugu ko ibintu byadogereye bagomba guhaguruka nabo bagafatikanya na FARDC bakarwanya M23 ibintu ntago byoroshye ibintu birakomeye cyane abategetse muri Congo barimo barasaba abanyagihugu kujya ku rugamba mu gihe nyamara n'abasirikare ba FARDC barimo gukubitwa bakirukanka nk'uko byagenze ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya 2021 ubwo FARDC yakubitwaga hariya muri rangira ndetse na bweza M23 ikegukana intsinzi ikomeye cyane Kuri ubu rero imirwano irimo guca ibintu muri Rucuru Centre ndetse no mutundi duce dutandukanye two muri territoire ya Rucuru M23 ikomeje gukubita cyane FARDC imirwano ikaba irimo guca ibintu ndetse societe civile ikaba irimo gutangaza ko abanyagihugu barimo gutizabo ndetse abanyagihugu bamwe bakaba barimo gutakaza ubuzima bwabo muri iyi mirwano irimo kubera muri Rucuru Imirwano irimo guca ibintu muri Rucuru Centre ndetse no mutundi duce two mu burasirazuba bwa Congo muri territoire ya Rucuru ubu ngubu ibintu birakomeye cyane FARDC irimo gucakirana na M23 amakuru arimo guturuka imbere ku mirongo y'urugamba aravuga ko urugamba rukomeye cyane abarwanyi ba M23 bakomeje gushushubikana FARDC ndetse FARDC irimo biribonekeza ko abasirikare bayo barimo kugenda basubira inyuma bagasa nk'abarimo gutsindwa ku rugamba Muri aka kanya rero tugiye kubagezaho amakuru akomeye cyane y'ibyaraye bibereye muri groupama ya Bweza aho inyeshyamba za M23 zakubise abasirikare ba FARDC bari bagabye igitero hariya mu gace ka Bweza ariko ibyababayeho na kamaramaza abasirikare ba Congo baraye biciwe mu gace ka Bweza aho amakuru amaze kudushikira avuye muri FARDC ndetse amakuru arimo kwemezwa na M23 yemeza ko abasirikare 17 ba FARDC biciwe hariya muri groupama ya Bweza ndetse amakuru akavuga ko abasirikare benshi ba FARDC bacakiwe ari bazima M23 yabafashe matekwa ndetse ayandi makuru yemezwa na FARDC nkuko abasirikare babashije gutoroka urugamba babyemeza nuko ibitwaro byinshi bya FARDC byafatiwe hariya mu gace ka Bweza wo muri territoire ya Rucuru ubwo abasirikare ba FARDC bari bagabye igitero ku barwanyi ba M23 imirwano yabereye muri kariya gace ka Bweza ntabwo yavuzwe cyane mu bimenyesha makuru kubera ko ari imirwano yaraye ibaye mu masaha y'ijoro ndetse iyi mirwano ikaba yabaye ikurikirana n'imirwano yabereye mu gace karangira aho M23 yakubise FARDC ikayirukankana maze utuduce twose tukaba tugenzurwa na M23 Mu mirwano ikomeye cyane yabereye mu gace ka Bweza amakuru tumaze kumenya nuko abasirikare benshi ba FARDC bakomerekeye ku rugamba ndetse hariya mu gace ka Bweza FARDC ikaba yahatakarije ibitwaro byinshi cyane amakuru aravuga ko hagaragaye imiduga ya FARDC iri mu minwe ya M23 ndetse hari ibikoresho by'itumatumana ko bya FARDC byaguye mu minwe ya M23 kandi iravuga ko irimo kwihanangiriza FARDC M23 ikavuga ko FARDC rwose idashobora kurusyaho kubera ko ngo abarwanyi ba M23 ari abasirikare kabuhariwe batoje kandi ngo bakaba bafite discipline ihambaye cyane ku rugamba
Igisirikare cya FARDC rero cyaraye gihuye n'isanganya rikomeye cyane ubwo cyagabaga igitero muri Bweza abarwanyi ba M23 bakaba bahise bacakirana na FARDC maze M23 ikabashushubikanya ikabakubita umugenda benshi bakaba bapfuye abandi bagakomereka nk'uko amakuru arimo gutangwa na M23 arimo kubyemeza amakuru rero aravuga ko ku munsi wejo wari umunsi mubi kuri FARDC kuko kajugujugu y'intambara ya FARDC yahanuwe hariya muri rangira amakuru akavuga ko FARDC yatakaje abasirikare benshi abandi benshi bakaba barakomerekeye mu mirwano ikomeye cyane yakomeje kubashamiranya na M23 kuri uyu munsi rero ibintu birakomeye cyane ibintu nibicika imirwano irimo irabera muri rucuru centre M23 ikomeje guhangana na FARDC amakuru ya nyuma arimo kuva muri centre ya rucuru aremeza ko M23 yamaze kuhagota ndetse ko abasirikare ba FARDC nta yandi mahitamo bafite usibye kumanika intwaro zabo bakemera gushira intwaro hasi bagatsindwa bagafatwa amatekwa cyangwa se ababishoboye bagahitamo kwirukanka kibuno mamaguru bagahunga maze M23 ikabakubita umugenda amakuru aravuga ko no mutundi duce imirwano ikomeye cyane mu duce twa Rubare mu duce twa Kiwanja hari ya za Rumangabo amakuru aravuga ko harimo kumvikana urusaku rw'inkoho ziremereye cyane ndetse M23 ikabikomeje guhangana na FARDC amakuru aravuga ko president Kisekedi rwose yamaze gutangaza ko imirwano igomba gukomera ndetse president Kisekedi akaba yavuze ko hagomba gushyirwamo imbaraga M23 igakubitwa igatsindwa ndetse igihugu cya Uganda nacyo kikaba kijeje FARDC ko kizayiha ubufasha mu guhangana na M23 nk'uko byatangajwe n'umuvugizi w'igisirikare cya Uganda amakuru aravuga ko hariya muri rucuru ibintu bikomeye cyane muri rucuru centre imirwano irimo guca ibintu mu bice bindi bitandukanye byo muri teritwari ya rucuru naho imirwano irakomeye cyane M23 irimo irahangana na FARDC ndetse M23 iravuga ko ishaka rwose kugenzura neza uduce twa Katare agace ka Gako agace ka Rugari agace ka Rumangabo agace ka Kiwanja agace ka Kibumba ndetse na gace ka Rubare amakuru adushikira aremeza ko utu duce twose twaba tugiye gucakirwa n'abarwanyi ba M23 M23 rero yubuye imirwano ikomeye cyane na FARDC mu gihe igisirikare cya Congo kirimo gukorana n'abamayimayi ndetse n'izindi nyeshyamba ziri mu burasirazuba bwa Congo bakaba barimo gufatikanya guhangana na M23 ese ni ukubera iki M23 noneho yahisemo gukaza imirwano ni ukubera iki M23 yahisemo gufata ibikoho byayo ikaba irimo gucana umuriro kuri FARDC niki kirimo gutuma FARDC yanga ibiganiro na M23 ahubwo president Kisekedi akavuga ko yiteguye gukomeza guhangana na M23 se yo irasaba iki M23 se irabigenza ite ubutegetsi bwa Congo nibwanga kugirana ibiganiro n'aba barwanye ese M23 koko ifite gahunda yo gucakira umujyi wa Goma ese M23 yaba ifite gahunda yo gufata intara za Kivu ikazikoramo igihugu kimwe ibi bibazo byose rero nibyo mugiye gusubizwa n'umuvugizi wa M23 wungirije mu bya politike akaba agiye gusobanura neza imigambi M23 ifite ndetse n'icyo bagiye gukora muri ibi bihe by'imirwano ikomeye cyane mu burasirazuba bwa Congo Muri iki kiganiro rero umuvugizi wungirije wa M23 mu bya politike Karemera Canisius Munyarugero arasigura byimbitse impamvu M23 irimo kurwana mu burasirazuba bwa Congo ndetse anavuga icyo barimo guharanira n'icyo barimo gusaba ubutegetsi bwa Congo uyu nguyu rero ni Karemera Canisius Munyarugero aba bakuru abanyekongo bagenzi bacu
abavandimwe tuvukana twariganye twarakuranye twarakoranye bigajagara mu masaza bati kwanzu uri umututsi najye wabirwanda ije bintu bibo nanone kandi ngo uyu n'ubusobanuro busesuye bukomeye cyane n'ukuvuga ngo igihugu cyacu cya Kongo gikora ku 2009 z'ibihugu 9 ibyo bihugu 9 byose hari amateka ye bya buri gihugu na buri karere twe gahano mu gace k'iburasirazuba Central Africa nayo bazo bafitanye bata Central Africa nta bibazo bafitanye ubirebye nta bibazo nabiki bafitanye Angola ahubwo icyo nago nashaka kukubwira n'ikimwe iyo Central Africa uhereyeho iyo Central Africa ihanura bibi na Kongo ifita ubwoko bwitwa abangwande batura muri Central Africa ikagira ubwoko bwitwa abangwande baturi wacu muri Equateur aba bose ni byene nyine ni byene se baravukana sonde kuze de kuzina ariko kibaravuga bati wa mungwande we giwanyu muri Central Africa giwanyu Angola duhanye ubibi bavuga igikongo Angola Kongo Republika ya Demokarasi ya Kongo abaturanye ku rubi rw'Angola bavuga igikongo ntibarabwira aba bakongo bavuga bati musanga bakongo bene wanyu muri Angola garuka none kuri Kongo Brazzaville aho bita muri Kongo ariyo centrale hitirwa Kongo Kongo wacu amuri ba Kongo nabo bavuga igikongo nkuko abo muri Kongo Brazzaville bavuga igikongo kuba tarabwira bati musubiri wanyu izo nzanga ruzagaruka kazi wacu iburasirazo bati mwebwe muri abanyarwanda kuko muvuga ikinyarwanda kuvuga ikinyarwanda byonyine bimbindira umunyarwanda icya kabiri mu myaka navukimo njye ubwanjye nasanze ubutaka bwanjye ubutaka ntunze uyu munsi nubwo narazwe na data ubwo butaka nawe na data nawe yaburazwe na sekuru kuva muri byo sekuru bikurikirana byose byatoroze ubwo butaka kuko iyifuza kumbwira ngo ninde iwacu mu Rwanda ubwo butaka ndabusigirana bubaye ubwe ese nibo bubaye ubwe si umunyazi aha ubwo uri kuvuga ubutaka nkagaruka na Perezida Kagame ageze kuvuga ati niba bahereje niba bahe n'ubutaka bwabo nta gahunda M23 ifite yo gufata kivu zombi kazigira igihugu kigenga M23 ntabwo ifite ku gufata kivu kuko niba leta itazaganira n'ibyo bagenda nabo bavuga ngo ni balkanization reka nanone gusobanura inshuti yanjye bwana munyamakuru twebwe turaba revolutionnaire twebwe turabakunda igihugu turaba patriotic ariko bari abagenzi bacu ntabwo bagira patriotism n'icyo kibazo tugira nta patriotism n'ingo bagira no gukorera gusa by'umunsi umwe ariko nkanjye utekereza ku gataka kanjye nasigiwe na data ese sogokuru kagasigiye data nawe kakandaga ngiye kugataka buke ndagatera iki se ubu mu gice mu kontrola isambu y'iwanyirimo ntabwo turegeraho ntabwo muregeraho ntabwo turegeraho ugiye ufite indoto yo kuzuza kuyigeraho kankubwiza ukuri harimo ibice bibiri amoko yose nakwiye kuba amoko yose atuye Kongo ayo moko yose atuye Kongo mu gace k'iburasirazuba bose babuze amahoro ubu nkubwiye nk'inkuru y'abarendu n'abahima ni ishyano baramaranye baratemana rigahoga ku manywa y'ihangu muri turi ubutegetsi burebera manuka hepfo aho muri garanoro hariya muri beni rubero hatuwe namo n'ubwoko bwita bandandi ADF naru irongora abagore babo batarabakoye ibafata abakobwa babo bikabaviyura abantu nabica ku manywa y'ihangu kugeza n'ubwo bafata abana b'abakobwa b'inkumi babangavu bakabashinga mu biti urumva iyo miturire icyo imiyoborere icyo gihugu ubumva icyo gihugu ukuntu kiweki uyu manutse hepfo iwacu muri ako gace kazamasisi abitwa batembo abitwa abahunde yewe n'abahutu bakavukire kaho ngaho abatutsi bose pire ke jamais ubundi twebwe no kudutwika nishano tuvuga ko M23 fashe n'urukivu na sidikivu si ngombwa kuvuga gufata n'urukivu na sidikivu urebye aho ngaho usuyemo ko muri sidikivu ngo kuvuga ubwo kugwa batutsi batuye muri ho plateau abatutsi batuye muri ho plateau babanyaminembe me barashize nshuti yanjye urupfu bapfa nawe ururebye ukora ukuntu bana bafata ku gasozi inkumi babaviyura abagore babarongora ku gahato inka bazinyaga ako gace kose bazinyaga bazitema no narigiye kubaza mukoze nabwo ari wowe wagutiza iyo mbunda ntabwo agarukira Kongo ni leta ya Kongo nikomeza kwanga ibiganiro reka mvuge ngo M23 fashe icyemezo cyo kuvuga none ka dushaka aho dutura dushake nta uravuti ni sambaye cyo gutura ubwo tuzarengera abaturage andi moko bizagenda gute ayo umva nawe andi moko sese abo bose ndabavukanye nubwo twebwe batwikuraho ariko nabo nkubwiza ukuri ayo moko nkubwira yose abahunde abandandi abatembo abarega abanyanga abakano turakorana nta n'icyo dupfa n'iki na kimwe icyo dupfa n'ubutegetsi buri none sabicana nibande abica abatutsi nibande mu Rwanda sabisha abatutsi nibande ni interahamwe none zo nterahamwe zashyizeho abatutsi zitabitegetswe n'ubutegetsi ubutegetsi nibwo bwashishikarije mu Rwanda se abahutu n'abatutsi ntibari bashaze baturanye ariko ubutegetsi bumaze kubashishikariza bati nimufate imihoro mu bice baraba bamaze ibice mutuye mu birima kandi nanone tuzirikane ko no mu Rwanda nubwo ntagenda cyane nubwo ntazi politike yanyu y'abanyarwanda ariko already
ndakubwiye ngo nakera na kare abahutu n'abatutsi barabana kandi nanone nanone abahutu bose ntabwo ari kubishe abishe n'ibiharumbu hishe ibiharumbu abahutu bazima ntabwo bishe no muri Kongo rero abo ngabo babikora batyo ntabwo ari bose barya abantu ntabwo ari bose batema abatutsi harabatabyemera ariko abo biharumbu nabo birimo nk'ibeze nk'ibyo by'u Rwanda nibyo bifata abatutsi bikababaga bikabatwika ku manywa y'ihangu bikabarya bunaga nubituwe na igice ibice mwafashe birimo amoko angana iki menshi harabimukira batari bakavukire ariko umugabane munini ndetse unahavuka cyane n'abahutu n'abandandi babaharuguru muri noro n'abatutsi ariko harimo abandi bahatuye bahazira abahazi bari hasanzwe bahari kubera impamvu z'ubucuruzi bavuye Uganda bavuye mu yandi territoire bavuye mu yandi ma province ayo moko abanye ate mu bice mwafashe abana neza n'ibyo nakubwiye ngo umwe rutututsi bukuru mucyo bakuriye hose no kuvuga niba nkankubwiza ukuri ingabo dufite hariya muri site yabonagana bashinzwe gucunga umutekano w'abatahuka bakabaherekeza bakageza amazu yabo bashinzwe gucunga umutekano w'amazu w'abataratahuka uko inzu yasize ayifunze niko ayisanga n'utahutse abasirikare baramuherekeza bakamugeza ku muryango we fungura inzu yawe ntuyisanze uko ayisanze yego good genda utekana ntabwo usaba ibyaba nawe umutima uracyo ugatekana urumva rero bamwe rututse bukuru ubucyakuriye hose no kuvuga haramoko mufite ari mu gace kanyu abanye neza yose ariko ayo moko ugasanga mu kandi gace ashobora kwicana barashize kwicana kose none se iyo ufata umuntu w'umujenerali muzima wa polisi polisi uzi kwishinzwe gucunga umutekano w'abantu n'ibintu siko bimeze wowe nyine agafata kuri mudyo kuri mikoro nk'iyo yawe agafata mikoro akavuga ati baturage mpaguruke mufata ibyuma ibisu imihoro amasuka amacumu byose muhigure utumututsi uwo muntu w'umujenerali yatanga igitegeko akanye umututsi usugara byabiharumbu se byagiye abumva neza ntibabikora ariko abumva nabyo barabikora eka tugaruke mu uyu mujyi wabonagana yego uyu mujyi mwafashe yari amarembo ya Kongo awiyinjiza muri Uganda hari n'umuhanda Uganda yari yemereye Kongo uzava mu Uganda ukinjira bunagana ugakomeza ujya Goma unyuze za Rucu uyu muhanda warahagaze Kongo mugirana ibiganiro n'izo leta zombi ngo umuhanda ube wakongera cyangwa birahama gutyo nakubwiye ngo abavandimwe bacu tuvuka n'abanyekongo bakunda kurya barahuriye bakunda gukora barahuriye reka nkomeze icyabo gishyigeze ku mbehe ubabwiye uti ngiyi imbehe ni murye ndagira ngo hari n'umudepite umwe wabivuze mu gituranyi avuga ati gute birirwa birukanka bajya gushaka ingabo zo gusekiriza igihugu cyabo ngo batewe na M23 batewe n'abanyarwanda barirwa birukanka bajya gushaka izo nyamara mu migi ryoshye na Kigali irimo Dar es Salaam Nairobi n'ahandi abanyekongo basore niyo birirwa kuri bya bindi base basahuye bamara kubifata agenda kirwa yakamenye ipantaro yegereje mu mutima ari mu guceza amanyonga ari mu kurya inyama yirirwa sambana barinda kujya gusaba ingabo z'abandi bafasha ngo bakaba treninga bakareka kurya inyama no kurya no kwirwa basambana uzi ko n'umwana w'umusore wirwa no gusambana mu gihugu cy'ahandi kubera ko Kigali ryoshye kubera ko Nairobi ryoshye kubera ko Dar es Salaam imeze neza nabo se baje bagakorera igihugu cyabo kikaryoha nk'icy'abandi ahubwo tukagira mu mugenderano n'ibindi bihugu by'ibituranye ariko nyamara twabashe kubaka icyacu bo rero bakunda kurya ni ukuvuga ngo twebwe twanabiproposhe turasaba tuti umuhanda wabunagana niwo ugize amarembo yinjiraga muri Goma ndetse niwo mupaka munini winjizaga amafaranga menshi twasabye leta ko batwabahire ngo twebwe tugakingura imodoka zigatabwa ariko guverineri uri kuri Goma aravuga ati n'imodoka yava kuri Goma ikajya twumva ko yinjiye ibunagana n'ingaruka muzayitwike umvugo ubutegetsi nawe ubu nta migenderanire y'abantu abari bunagana na Goma nta migenderanire hari rwose hagati bunagana na Goma icyo cyo nakikubwiza ubu kandi twebwe kuri twe nubaza twamwakira nuwacu yemeye kuva umuturage wacu yemeye kuva hari akajyayo nta kibazo yagenda akagaruka ko nta rubaza tumufiteho ese nk'umuntu uri bunagana wakenera pasiporo ya yakahe nta pasiporo ibyo byahagaze urumva ni diplomatike diplomasi iri hejuru nta pasiporo ntabwo niba nta n'imigenderanire irimo umuntu uturaga imodoka idashobora kuyibunagana ngo igere kuri Goma kandi urebye ni kwa gutera niya mitekerereze mibi guverineri yemera tugakomeza tugahahirana kandi icyo byari bitwara kuko twe ntacyo byari bidutwaye ariko urebe aravuga ati imodoka niva bunagana igakandagira muri Goma muyitwike ni bande babaye cyane ariko se ubundi batwika abantu bakanuka gutuka imodoka abababaye ni Goma ni bunagana twese nta unezerewe ari Goma ntibanezerewe ari natwe ntabwo tunezerewe ya bavuga ko u Rwanda rubafasha yego wakora intambara nk'iriya ntabyo kukigufasha cyo hanze wa muntu we reka nkubaze ikintu kimwe nanjye ndagira ngo ndabizi u Rwanda rurabihakana namwe murabihakana wakubaza ngo
uziko abatutsi bakunda inka n'inka zirabakunda wakubaza inka abatutsi bazikura he barazibyara barazitaburira kuzimu bazikura he ko batajya bazivana ndagira ngo umenyeshe twe ubwacu rero imbunda zacu zimeze nk'inka zacu nta nubwo dukeneye imfashanyo nakubwiye ngo nta nubwo dukeneye imfashanyo zirabyara se aho duhagaze kano kanya inka zirabyara ariko imbunda ntizibyara okay zitabyara se igihumbi gikora igihugu kirakora buri munsi tubarashisha amasasi igihumbi bakaduha ibihumbi bibiri twabashisha amasasi ibihumbi bine bakaduha ibihumbi umunani twebwe dutangira urabizi ko twari turi muri leta ariko ibyo bavuga ibyo byose reka nkubwire ngo leta y'u Rwanda leta ya Congo Kinshasa ikunda intambara ikunda n'ibinyoma iyo bavuga bahora bahade ku Rwanda ngo ruradufasha u Rwanda ruri muri Congo u Rwanda nirwo rufashije Makenga ariko nkubajije mu by'ukuri u Rwanda nirwo rwambitse General Makenga ipetagi nindo waryimwambitse yaryambitswe na guverinoma ko General Major General Major General Makenga yaryambitswe na Congo rwose ntabwo yaryambitswe n'u Rwanda none se iyo birwa babesha bati Makenga n'umunyarwanda wafata umunyarwanda ukamwambika ipeta rya General umwimukira bagaceri baba ni benshi abakoloneli bari hariya bose bambitswe n'u Rwanda koko sorry twabayemo mu gisirikare cya Congo ibyago twagize nicyatumye tuvamo tukaba turi mu buhungiro umunsi ababyeyi bacu abakobwa bacu abasore bacu bose bakaba bari mu buhungiro icyo abajyanye mu buhungiro ni iki ni kwa kundi bibaza kugira ngo General Makenga aba ari General mu gihugu General Kanaka aba ari General mu gihugu Colonel Kanyamirwa Colonel Gaceri Colonel Zerosiri Colonel utambuke uvuga uti yabatambuka bati yamba fane byo mu General umushiki wa Makenga atambuka bati wa urumutuzikazi bakamutotoza banatambuka bati kanizi honorable kanizi bakamibyohera ngo atambuka ariko umugore wanjye agera kuri goma ati uyu mututsikazi mu mufata ariko sibyo bintu nibyo turabanye ntitubane icyo nicyo cyatumye dufata intwaro ya mbere tujya mu ishyamba za mbunda zose twari dufite tuzitwara mu ishyamba twagaze mu ishyamba rero turasumbanyirizwa tumaze gusumbanyirizwa ishyano riraba bituma twese duhunga bamwe bahungira ikibungo ahandi bahungira i Rwanda bambi bamwe bahungira i Rwanda nyina bajya ikibungo ahandi bahungira i Uganda za mbunda zose tuzitabye turacukura turazihamba turakomeza turahendahenda ariko havuyemo ibihugu byaducumbikiye babasha guhendahenda Kamembe badufasha mu buvugizi kugira ngo gisegeti excellence gisegeti yemere imishyikirano dukora imishyikirano ya Nairobi imishyikirano imaze gukorwa turongoza tukoma mu mashyi yewe wa muntu imishyikirano amasezerano twasezeranye mwayashyize mu bikorwa anve yemwe mwayashyize mu bikorwa anve turongoza dusubira mu cyaro za mbunda turazitabura tumaze kuzitabura turazoza zitari za nuga tukizanise kuzuba n'uruhumbu n'imbeho zahuye nazo babara duteke FARDC birazamo ese mu mishyikirano yo nagarutse gato bigizeho bazaho imbunda mwari mufite zagiye babibaza se ndakubwiye ngo iyo bamaze kurya bahaze baceze muzika nta kindi gikurikira urumva twari dufite ibyo bangaye kuko twazitabye none se mwe mu masezerano namwe ntabwo mwari muyizeye none se iyo watsinzwe ku rugamba niba barafatanije n'ibihugu by'ibituranyi leta ni leta bikaba ngombwa ko duhunga ndavuga muri gusezerana ariko mufite n'ibanga ry'imbunda zifite cyane rwose nabiyo bari bazaza twa twagize icyo dusubiza ariko kubera ko badafite uwo mwanya ntabwo bigeze babibaza turabihurira muraceceka yego turagarutse rero tubunye bidaniranye nta kuri turabwe tusireka tujye gutura mu ishyamba noneho turakora imishyikirano turi mu ishyamba nta kundi eko yayo